guys, nizere ko meze neza cyane, nongiye kwifuriza ikaze kuri Super Life TV show. Nge ndi SP igira neza. Nizere ko ahantu hose uri uguwe neza, hanyuma nawe utameze neza, humura biraza gucamo ejo ni heza. Uyu munsi rero nje kukubwira ibintu byatuma uryoherwa muri iyi weekend. Uyu munsi yari habaye press conference ikaba yateguraga igitaramo kizaba ku munsi w'ejo tariki ya 17 z'ukwa 11/2023. Ni igitaramo kizaba ku isaha 11 z'umugoroba. Kizabera hano Remera kuri Masterpiece Sale Motor, ngira ngo mwese murahazi. Iki gitaramo rero kizaba kirimo abasta bagiye batandukanye, hazaba harimo umusaza twemera cyane Bulldog. Bulldog rero ahavuga ko azaba abafitiye indirimbo za danje nyine umva kuri za courage ziwe kabisa, ngo azaba habaye gatanu kuri gatanu. Hanyuma hazaba hari n'undi musaza twemera turi benshi, Chairman Franco ndetse n'umukobwa we Irene Wendy. Hazaba hari kandi Fifi Raya ndetse na Jesse Brain. Rero reka nkubwire ngo iki gitaramo umva hazaba harimo udushya twinshi. Ubuse mvuge ngo iki, hazaba harimo abastari, hazaba harimo umva ababyinnyi, hazaba harimo nyine ibintu byinshi byiza cyane. Ngira ngo nkuko musanzwe mumenyereye rero hari ibitaramo byinshi biba mu Rwanda, ariko iki gitaramo cyo ngo ni igiterane kizajya kiba ingaruka kabiri mu kwezi, ubwo ni kuvuga ngo kizajya kiba inshuro ebyiri nibura mu kwezi. Iki gitaramo rero akaba ari igitaramo cyateguwe na Frank Flex Music, ndetse cyo ku munsi w'ejo kizaba cyitwa Flex Creative Show. Rero reka mubwire ngo nuzahabure, tuzahahurire, tuzaze turi benshi, maze dususuruke weekend turyohere. Reka mubwire ngo ni karibu cyane. Mwalato ni mu kibuga kiri hanze cyane, tubaye ikaze mutanye mutubwira mutubwire na initiative yaturutse he. Urakoze cyane. Nitwa Chairman Franco, nkaba ndi umuhanzi kandi nkaba umwe mu bateguye iki gikorwa. Rero ukuntu twateguye iki gikorwa, nari mfite igitekerezo kuva kera bitewe n'abahanzi, kubera ko ndi umuhanzi ndebye imbogamizi abahanzi bafite hano mu gutegura ibitaramo. Nkabona nta muhanzi ushobora kwitegura igitaramo wenyine, kandi umuhanzi utarazamuka nawe biragoye kugira ngo ashobore kujya kuri stage, kubera ko ntabwo abazwi, ntabwo abamenyekanye. Rero niyo mpamvu nagize iki gitekerezo, ndavuga ka zero company Frank Flex Music ishobora gutegura igafasha n'abahanzi bazamuka, wenda si ukuvuga ngo turakira abahanzi bazamutse gusa bonyine, ariko twakira n'abahanzi bose, ariko cyane cyane twebwe turashaka n'abantu baze bagaragaza impano zabo hano. Ntabwo ari abahanzi gusa, ahubwo turavuga abafite ibihangano bose, ab'ingeri zitandukanye bose tuzaba tubakira rimwe kabiri kabiri mu kwezi. Bizagenda biyongera bitewe n'ukuntu abantu bazabikunda. Uzana idea hano mu kibuga kuzishyuza, muzabyenda gute ko umuntu wese yahagarara yarengitaramo bizagenda gute? Urabona ko ari ahantu heza cyane, ibyo ngibyo twamaze kubitekerezaho. Cyo nzi cyo tufite plani ya hano, ntabwo nshobora kuyikereka akanya ngo uyirebe, ariko mwejo abazaza muzasanga dufite plani nziza, tufite abasekirite, kandi ni ahantu wiyubashye rwose. Urabona ni ahantu heza, nta muntu uzaza ngo ahagarare hariya aze kuvumbira igitaramo hano hanze, ndumva ntabwo bizashoboka. Iyo sekirite turayizeye kandi twabiganiye igihe kinini cyane. Ubwo kututa mu brandi ni gahunda utari ukaba none ugiye mu gitaramo kandi nawe mu Rwanda, nawe aratubwira umusanzu w'ibitaramo ku munsi wa mbere. Ok, murakoze. Nitwa Irene Wendy, muri Frank Flex nk'uko duherekanye tuvuga. Muri make iyi Flex Creative Show bayikoze kugira nyine nanjye ni mu buryo bwo kuzamuka of course, ariko nabwerebye kuri njyewe gusa, ese n'abandi bahanzi badafite ubwo bushobozi bwo kuzamuka ni gute bazamuka? So byaciye muri ibyo muri ubwo buryo bwo kugira ngo nanjye ndi kuzamukira, urumva ntabwo ndi gusigaye inyuma cyangwa iki, ariko ni kugira ngo twese tuzamukireho icyarimwe. Cema, kuki utabanje kuraninga umukobwa wawe? Umukobwa wanjye mu by'ukuri muri abo bahanzi nyine turi mu gutegura bazamuka nawe agomba kuzamukiramo, ariko we cyo nzi cyo arazi cyane. Tugeze no gukora ibitaramo bitandukanye hano, dukora tours zitandukanye hano mu Rwanda,
ndumva ari mu bahanzi bazwi kandi akora neza twitege ikirero ejo gitaramo cyeje ni cyambere mu byo gukora abanyarwanda bitegeke ugiye kureba icyo cyambere ariko hano kubera ko tugiye kubafungura nzi ko tuteganyije ibintu byiza cyane byo nashobora kuvugira hano ngo ubimenye ariko ugomba kuza wo ukareba ukavuga ngo kweri aba bantu batugurira ibintu byiza cyane rwose birahari pe nitege kuzabona abahanzi bafite impano kuko wenda benshi nuko mwabonye kuri afishe nabwo bazi nabwo bazwi cyane barazwi ariko nabwo bafite audience nini cyane so nitege impano talent ni ibintu byiza bizaba bihari papa wazishyura Bulldog nawe warishe cyangwa uzaba uri kwitangira famiye aha na gwe kitangira famiye urumva ko ni ngiye bifite akamaro cyane nge nzabona nzabona umusaruro w'ibingibi mu bundi buryo bidaciye mu mafaranga cyangwa niyo byacamo amafaranga ariko gusa ntabwo nzi ko ntabwo byacamo amafaranga kuko turi umwe turi famiye imwe bigushaka kuzamurana so muzabibona kuki papa watakwishyura mu gitaramo kandi ugiye gukora impamvu gusa ntabwo sinzi nibyanjye nibyanjye kumva nta mpamvu yo kwinyishyura peko nibyanjye ni njye aba yabiteguriye njye nawe ni ibintu byacu ntabwo kamo ntabwo najya kumusaba ngo amafaranga banyishyuye ariko njyewe urumva mbenefitingira mu bindi bintu mu kuzamukana nk'iki gitaramo urabona ntabwo nakwinvestinga muri iki gitaramo ngo mbishobore so naho ngaho njyewe navuga ngo niho mfatira ibihembo byanjye stage zabireceye ya stage ubu ngubwo tuvugira muri aka kanya bari mu kuzana ibyuma bagomba kurara besitara stage igomba kuba iri hano hagati hano kugira ngo abari kuri uru ruhande abari kuri uru nguru ejo saza ngateguye neza cyane ubu ngubu bari mu myitegura bari mu kuzana turara twitegura umunsi wose ijoro ryose mpaka nejo kugeza igihe gitaramo gitangirira ibintu byose bimeze neza cyo navuga rero no gushimira abanyamakuru bari hano ngashimira abatureba bose ngashimira abanyarwanda muri rusange nkanabasaba rero kuza kudushyigikira muri iki gikorwa dutangiye kigomba kuba kabiri buri kwezi wenda kizakomeza nk'uko bizagenda dushobora no kugikora rimwe mu cyumweru tukakurikiza kabarikane mu kwezi rero dusaba kudushyigikira muri ibyo ngibyo byose muze nimwebe nkunga ya mbere ikomeye icy'amafaranga umuntu amafaranga ntayibandeyo cyane twakoze amafaranga mu nzego zitandukanye kuri VIP VIP imeze y'abantu bane ibihumbi ijana kupure ibihumbi cumi na bitanu VIP ibihumbi icumi bitanu abasanzwe n'ibihumbi bibiri ku banyeshuri kubera ko ntabwo twibagira urubyiruko nuko nguko bimeze rero cyo tubasaba ni ukuza kudushyigikira rwose ejo bizaba bishushe murakoze icyo navuga ni ugushimira abantu mwese muri rusange mbasaba ko mwanadushyigikira murabona iyi ni opportunity tubonye nk'abahanzi bakiri kuzamuka so tukabasaba ko ukomeza kudufasha ibyo wazi ukareba umuhanzi wawe amatike ejo azaba ari gutangwa ariko hari na nimero twatanze kare muri press conference ya hano wagura itike rero bagikomeza kureba iyo nomero ndashimira abanyamakuru mwese n'amateleviziyo yose mukorera amaradiyo abantu bose mbese bitabiye iki gikorwa rwose ndabashimira cyane pe kandi nkanabatumira ejo ndabasaba ko tuba turi kumwe kugira ngo ibintu byacu byose mubigaragaze wenda batari bishobore kugera hano bashobore kubona ibyo bintu rwose ndabashimira cyane nimero nari nyibonye ni 0 7 38 87 72 72
So iyi niyo nimero wahamagara ukabukinga ticket yawe cyangwa se ukazayifata kuri gate kuri entrance. Mwamu murakoze cyane. Thank you.